www.dj. We ntabwo ubizi ma, muri iyi minsi usigaye unsebya. Gote se wakintu? Aya sha, usigaye uvuga ngo nta cyana mfite. Uzi icyana mpagaze muri iyi minsi? Wa igituye he? Aho hirya ma. Imiteretere yawe ndayiyobewe, muvandi. Ese imiteretere yanjye buri gihe ni ukuvuga? Bifata iminota ingahe kugira tugereho, kugira ngo amaze? Njye umunota umwe nawo ni mwinshi. Ni Tugende. amasegonda. Unemo. Ego komanda, icyana mfite none ni ikizungu wa Mungu. Oya, njye bro, njye mvuga twanagiye no kukireba. Tugende Niba man. atari kure, tujye kwikaraga wa kintu. Gusa nyine bwaho ni ubw'ubugoryi bwa vatiri. Oya, ugiye kunyereka nta kintu. Ahangaha. Urumangama ahubwo ndabona nahari. N'uyu. Uyu nguyu nyine ntuye. Agasike ngingi. Nose chérie, utajya se ngo udusuhuze, urabona tutagusuye. Ko urimo satani ntabwo ari gusa, ahubwo warayimize nacyo kiba yindi imeze, reka nkubwire. Muri iyi minsi warivuguruye, nahora nkomye. Mubibona se? Muri iyi minsi Gusa uri man, kubona fresh. Iki cyana ngiye buriya njya kukireba. Nari imeze neza bro. Waba unyeretse ibintu Nyine bizima. wewe nyine wewe wabonaga nyine ibintu nkora, nyine ukava ati si yewe ndi uyu nguyu. Ese chérie, nta kuntu se twakwicara tukaba tuganiraho nyine n'iki n'iki se, wowe n'ubu ubibona we? Karibu, nimwicare. Bana umwana aho ngaho twivugira ibyacu. Ese chérie, muri iyi minsi wari ukomeye se? Mbona bimeze neza. Gusa ko mbona wirakaje, aho bimeze biti? Ntabwo narakaye. Cyane ndabona ko wari umeze muri iyi minsi ntabwo ari kuko umeze ubu ngubu da. Ntabirenze ariko. Ese bro, uri kureba ikibundi wiwe? Reka nyirebe se. Ese uri ngo kureba ndebe. Wowe nta cyana ugira cyawe? Ndeka ndebe se, kureba ni icyaha? Ni icyaha, Wazanye se mwana. nyine kamushimire. Oya, no se kunshimira ni ukugenda ureba umuntu umureba hose hose? Hari igereka utumodoka twa makeri, hari za parado kandi nta ikivemo. Umva se mwana, wihita uvundira wowe, nushaka uba ugiye mawe, ubu ngubu byarangiye. Ese ubu Ibyaha. byarangiye? Ibi nyine wowe windebera icyana, nawe ufite icyo wareka. Kamuvugishe bwa nyuma nigendere. Ngavugishwa ibyo uvuga. None se sister, ugira telefone? Yego, ndayifite. Musamaye akanamba kawe tuka None se wavuze utamureba, uri kuvuga ibiki? Uvuye uvuga ureba hirya. Wavugisha umuntu ureba hirya. None se uvuze ureba hirya ntabwo wareba? Iyi niyo none. Umura ngiye kugenda ahita nzame nimero ze nigendere. Nomero se ziki? Nomero Si ze? uri umuvandimwe? Aho ngaho se mugiraho mukura abakobwa? Oya, ntabwo namukura. None se mba nyine murabura gake, si byose? Urabona uno mutipe banamutije sitempa zose aba yifunze, urumva? Noneho ngiye mba namuhaye utuntu twose ngaze aguterete n'ibintu byinshi akubwiye nibyo wabimubwiye, urumva? Kadagira aho ngaho ni gafishi, ni kuko ukabona kagenda gusa ukuntu kaba kagufuye, nta kintu kakumara, ntikakugurira amavuta, ntikakugurira amayinite, nta kintu na kimwe kagukorera. Ahubwo umva nkurabure, wowe washatse ukuntu tuvuganira hanze, ukamubwira ko uje, tukagira ibyo dukurikirana, ukabukora bugaruka hari ibikaze se? Ntabyo baby, uretse ndashika manze mvugane n'umuntu. Ubundi ni uko mugenda n'undi ugenda. Ko urimo satani ntabwo ari gusa, ahubwo warayimize nacyo kiba yindi imeze, reka nkubwire. Tw'iki gihe rero ngewe ukuntu tumeze simbizi pe. Ese bro, iyo bagutwara umugore ubumva nta kibazo ufite? Reka sha, bari aba bari kwikinisha. Aha byemereye bakuriye gapepu. Reka sha, ahubwo se mbitiretera. Akantu gaciriritse nkawe. Ciriritse he man? Ahubwo man, ndi kubona aka ni akagabo karimo, ahubwo tunakabwira. Yego.